Ubu ngubu koko nzajya nirirwa aha ngaha bambwira ngo umugabo wanjye ariyo yaba urimo urajya he? Ntabwo ugera mu rugo, namaze gufunga, naje urimo urazira mu rugo. Reka turaza kuvugana, ndabona Ntabwo amadamu gusa ngo yagaye. uravuga ngo ibiki aho ngaho urimo uvuga? Nakuye. Ndakubwiye ngo uru rugi narufunze, ntunyinjira aha ngaha. Ntunasuhuza basi? Ngusuhuzamo iki? Jya ngusuhuza. Urasi kunyingirana. Ndakubwiye ngo uru rugi namaze, dore ingufuri si ngiyi, ntabwo nshobora gukinga ngo nyinjire mu Ariko nzu. mama, ariko kuki unyingirana nk'ubu bitewe? Gereka nkubwire, ibyawe nabimenye. Ikibazo Wowe ufite ni iki? Umva nkubwire, ibyawe na Ngabo nabimenye. Ikibazo ufite ni iki? Umva, ntabwo uzajya kwinjira mu rugo utambwiye ibyawe na Ngabo ngo umenye ibyawe, ntabwo bishoboka. Oya mama, reka jye. Ahubwo gereka nkubwire. Bankingurire. Jya nkurikije ukuntu nabyumvise. Nkingurira. Jya ahubwo Kingura. ndarwana nawe. None se Ntaho oya, mu nkingura. by'ukuri jye nabwo numva ikibazo ufite. Ndakubwiye ngo Banza umbwire ikibazo neza ufite. Ndakubwiye ngo mbwira ibyawe na Ngabo, kuko namaze kubimenya jyewe uyu munsi nabimenye. Se Ngabo, umugabo uzi Nkabana rero hari ugenda ibintu ngo bidasanzwe oya, upangana nkubwire, Ngabo se. ngo bagiye mu kazi, nanjye nkicara ngo twarakize. Oya, Umva, kingo, kingo. Mbwira ku rugi ushyiraho, namaze gushyiraho ingufuri jyewe. None se ikintu ufite ni Ntabwo ikibazo? nkingura. Urashaka ko bigenda Mbwira ibyawe ujye upangana. Ibiki se dupanga n'ubu? Bimbwire. Nta kintu upangana Ngabo. Umva nkubwire, Ngabo yaje kukumbaza, mbwira ko mfite deal zinini, ntabwo njye nakwemera nyinjira. Njyewe umwana w'umusaza? Umva, reka nta Oya, yabaza kingo, twarwana, njye ntabwo Ntukambeshye. Ndakubwiye ngo ntunyinjire. Wariye ibiki uno munsi? Ibyo nariye se ni ibiki? Nari ibyo wampaye. Ntabwo wigeze urya? Niba nariye se ibyo Amafaranga nari nasize yagiye he? Wayakuye he wansigiye? Igitenge ntugifite nakuguriye? Igitenge nkagifite se kwiba? Cyumva njye barambwira, uzi ibyo ari Gusa byo umuntu bambwiye. nibye ninde mu by'ukuri? Uranshinze ubusambo Reka njye. nkubwire jyewe. Uranshinze ubusambo. Genda ubanze Ah, banza uteke- unyingure, ibindi turabivuga. Ushyire Banza ubwenge ku gihe jyewe. Banza Ubundi unyingurire. umbwire ibyawe. Nyingurira. Ntaho nyingura. Ntabwo unyingurira? Ntabwo nzantakingura. Ntabwo unyingurira? Umva, uzanyinjirira iwanjye umaze kunsobanurira ibyawe. Ubwo ni ukuvuga ngo ugiye kujya wimenya buri kimwe cyose. Umva, aho kugira ngo mbane n'umuntu umeze nkawe utambwiye ibyawe, nzibana. Nta kintu uzongera kumbaza? Ntacyo nzakubaza. None se mu by'ukuri, Nzaguma. reka twe Basi kuvugana ngiyi ngufuri se n'abaturage niba ntuyire. Reka twe kwigiza abantu, ariko Oya. Nyingurira. Oya. Nyingurira, ibindi turaza kubyumvikana. Sobanura, simpakingura. Wanze kunyingurira. Ngaho mbwira ahubwo ibyo aho uvuye. Ngiye kubikora ku ngufuri. Ngaho, Urugi. ngaho Njye ibeshye. naruteye. Ngaho Njye ibeshye. narayubatse. Oya, ngaho Ngiye kubihindura. Ibeshye ikorewe, urahita umva. Kingura, Nashaka- kingura. Utagira ngo njye Ariko kingura. wafashe usabasajya, ntabwo aha hantu Kingura, urakingura niko Ariko nakubwiye. wasaze. Urabona ndi umurwayi jyewe? Ibintu byaguteye n'ibi. Ibyo nkora ndabizi. Kingura. Aya, ntazajya. Kingura ariko. Ntabwo ndi bukingure urugi jyewe, ntawe ndi bukingure. Aho kugira ngo mpakingure unyinjirire aha ngaha, usubire iyo uvuye, ubundi ntaho nzi. Subire iyo mvuye. Njye nkingura. Uru rugo ni urwawe se? Eh, ni urwande. Ni ukuvuga uranyirukanye? Umva, niba ushaka kugenda cyangwa ubanza Ntabwo umbwire. uzongera kunyerera. Kemura ikibazo mfite maze nzagukenda, ariko nutayikemura ntushaka uzagenda. Njye nta kibazo cyawe nzi. Nzi ko nsiga amafaranga iyo ngiye. Ntabwo wigeze ubura ibyo kurya, ntiwigeze ubura umwenda wo kwambara, ibintu byose urabifite, abana nta kibazo bafite, noneho ndaza ukankingira. Ndashaka kumenya ibyo ngibyo unzaniraho. Ese ibintu umenya ni ibiki se? Ni ibiki? Oya, ntabwo nabyemera utansobanuriwe. Ntabwo ibintu mukinana, kumbaza kukumbaza agasura nkamwinginga akakumva, uzabanza Mbese Ngabo ko ari umbwire. inshuti yanjye? Nyine mukorana iki? Murahinga se? None se ubwo aho mukundana bose mukorana ibiki? Jewe ubwo tuba turi bugurizanye mu murima, urabizi, ntabwo ngenda apfa gukorana n'abagore bose None se babonye uzaba. Umugurizanya mu murima, uhinga wenyine, ntabwo tuba turi kumwe? Wowe urahinga. Ibyo dukora byose Umva ntituba turi kumwe? nkubwire, harya None se gucisha inzara aza kundeba wari uhari? Nari nzi aho wagiye. Ntabwo ujya nsanze ndimo nkora, narushye, mama repasa navunitse. Umva nkubwire aho. None se iyo tutakoranye, iyo wirije umukozi, sinza nkamuhemba? Sinza Nyine nkamuhemba? mbwira ibyo uzana biva hehe, niho nshaka kumenya uyu munsi, kuko ibyanjye nawe Oya, byasubiramo. ibyawe ntabwo mbyumva. Niba wanze kunyingurira, reka nisubire mu kabari, abana nibereye. Nushaka usubira, Ubwo ugenda uzankenera. urabeyo. Umva nkubwire, genda. Uzankenera, Amahoro. uzankenera. Ngaho ihute, reka nguherekeza ahubwo aho kugira ngo unyinjire iwanjye, ngaho. Ahubwo bagakoze. Hano nzakuramo so zingahera? Sinzaburamo fuso eshanu, eshanu, eshanu. Ese ko nduzi batemye bamaraho, ni ibiki bakozera? Kandi bagombaga gusigamo ibindi biti, none ndabona babimazeho. Ariko ntacyo, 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 ni ugushaka amafaranga. Nimbonamo eshanu, okay, ntacyo. Nagerageje. 20. Ibyo twavuganye ndabona bagerageje, ibisigaye nahejo, isigaye nahejo. Sawa. Amazi. Yewe, Tesha. komera komera. Amakuru muneye. Meza. Ni amahoro muto. Ngiye ahantu kwirebera boro. None nagira ngo ungezeyo. Ungezeyo nangahe ndimo ndajya hariya. Hariya hirya. Ati? Ndimo ndagera harya none ngezayo dore urumotari. Mota. Sisha. Turasuzugura mbere hari icyo. Ati? Mwese abamota, we ko witegeye mota. Genzi ko abantu bambara izo ngofero baba ari abamotari, sibyo? None wangejeje kuko ngira ngo ko nishaka gahunda. Wibeshye, wibeshye. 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 Abamotari se nuko musigaye mukora. Modoka eshanu. Mva mota ndimo ndihuta ariko. Imodoka eshanu ziri ngiri kureba batemye neza gusa nta nubwo bagiye batema mu buryo bwo gusigamo igiti kimwe kimwe, ariko ibi ngibi nta nubwo bindeba. We ngezayo Ibyo ntibinakureba nibyo. Ntabwo bikureba. Nta nubwo bikureba. Neza wangejeje. Ko ndimo njya hano hirya ngiye kwagira nahera hano. Yuko usara wari iki? Ntabwo nasaze igihe ndi muzima, ahubwo ndimo ndibaza iyo ngofero ni iyawe cyangwa uri umumotari. Ushishoze neza urebe. Wayobye. Wayobye. Ushaka izindi nzira. Iyo ngofero se kandi? Njye nibereye mu kazi, ndimo ndashaka guhigahiga amafaranga, ntarayabuze. Abana ndeba rino shyamba ryanjye. Waribonye? Ndaribonye. Wowe nakuramo miliyoni zingahe? 12. Miliyoni 12. None wowe ngo motari. None se iyo ngofero se? Iyo ngofero. Urabona wifunze ahantu hose iruzuye neza. Kandi umva shaka nkubwire. Nkubwire. N'ikindi gihe n'undi munsi. Jya umenya uwo ndiwe. Jya muneza. Ariko uri umumotari. Uri umumotari nubwo wenda yego wenda ushobora kuvuga uti ibi sinamutwara, ariko ndabafite amafaranga nakwishyura, jyewe mfite amafaranga. Umva muta. Ariko icyo gihe umburi muzana. Ayo nangahe? Muta jyewe mfite amafaranga naguha n'amafaranga ukananjyana ariko. Ayo nangahe? Ese ni muri za miliyoni 5 uzakuramo ni iyi simwe. Ntuzongere. Dore iyi ni miliyoni 1 waba ukoreye imbere yo kubona n'izi ngizi. Ntuzanongere hafi. N'ikindi gihe. Reka nirebere undi. Oya reka nirebere undi, ariko ubwo ntugire ngo abamotari simba mbabonye. N'undi munsi. Sinari ko abamotari ari uko umuntu amera jyewe. Reka nikomereze nigendere ko narimo ngeye. Atari ubwa mbere nyibonyera iyi sura. Aho ni umuntu ari muri ba bane barutse kunyambura, ariko kari agasuzuguro. Byihorere. Komera. Turaho mugabe. Komera mugabe. Yaho neza. Mukomere. Makuru. Ni meza. Ko nuzi nkurikirana. Nashaka nashaka ko tuganira. Ngo nagaki. Se wagira ngo sinarinda nagukumbura yagize. Ese twaherukana. Inkumbura. Ntukiza no kumpa kashara. Se byagenze bite? Cha singuherutse rwose pe. Koko. Najyaga ngira ni ngombwa cyane nkabona uraje ukanzanira udufaranga. Uzi noneho ubu ngubu uko bimeze. Uzi iyo ndi kubara amafaranga simbone ma yawe. Mba mbona nta kintu kirimo rwose. Byagenze bite? Ubwo se yanjye ubona hari icyo yakumara. Amafaranga yawe wagezeho urabibona ko afite akamaro. Uzi ko iyo atarimo atagwira ahubwo. Iyo ayawe atarimo rwose sinjya nyagwiza. Ndabaye. Ahubwo byagenze bite? Ngo byagenze gute? Ese ubwo koko ukeneye amafaranga yanjye, ntabwo ubeshya koko? None se hari ikibazo dufitanye? Kimwe se cyangwa bibiri, bitatu se cyangwa bine? Ya, ibyo ntabyo nzi, ahubwo nagutega amatwi ukambwira. Nuko mwabaye. Nuko mwabaye. Dute se? Ariko mujye ejo bundi turi kumwe hariya, ibanga nakubwiye byagenze bite? Ibanga wambwiye? Uravuga ibyo by'ibanga se? Aka. Oya, bisobanure neza, ngewe nkubwire ibanga, nurangiza ugende urimene, uribwire abantu. Ngende ndimene? Ariko rero utandenganije, iriya nkuru yari iryoshye. Ibaza inkuru nawe yakunaniye kuyibika, wumvaga aribyo uzashobora kuyibika koko? Inkuru nawe yari yakunaniye. Nuko uvuze. Ya, nuko mvuze. Yari yarananiye se? Ntabwo nawe utari kubika kumbwira ko uri umuntu utajya umena ibanga. None ubundi jye se mena ibanga? Ahubwo ndanahemuka. Inangaha hari umuntu nari nahemukira jyewe? Ni uretse njyewe. Nawe ndumva ntaraguhemukiye, ni wowe wihemukiye. Nihemukiye? Warihemukiye rwose. Nihemukiye gute? Nihemukiye? Ese niba ibintu byari byakunaniye kubibika, ukaza kubimbitsa, byongeye inkuru yari iryoshye None se kurya. nakubwiye ko byananiye kubibika? Nakubwiye ko byananiye kubibika? Ariko rero ndumva icyo utakindenganyiriza rwose. Ese ubundi hari inka naciye amabere? Bivuze ngo noneho ubwo ni ukuvuga ngo ni jyewe byananiye, nkaza kubwira ibanga nk'inshuti, none warangiza ukavuga ngo nanjye ngo byarananiye. Nimba ari icyo kibazo dufitanye rwose, nawe byari byakunaniye. Koko? Nuko Nuko uvuze. bimeze. Nuko uvuze. Nuko mvuze. Urakoze. Urakoze, urakoze, byihebe.